Imana ni umwirabura. Ni ku murasta wo muri Jamaica witwaga Bob Marley yavugaga mu ndirimbo ze. Miliyoni 300 z'amadiske y'indirimbo ze niyo yagurishijwe mu isi. Abaturage bo muri Jamaica yabaririmbiraga Get Up Stand Up. Mubyuke muhaguruke. Kuko kuri we indirimbo yari intwaro. Kuri we indirimbo yari MC's. Ni ku mugore we Rita yavugaga. Muvuma cyangwa se umuryango witwa Rasta uhitamo intambara y'ibitekerezo n'imyizerere kurusha intwaro zifatika. Bob Marley, umuhungu wari ufite nyina w'umwirabura na se w'umuzungu, yazanye ubwoko bw'umuziki witwa Gaska. Umuziki wasaga n'ukomoka ku ruvange rwa jazz, blues na rock. Iyi niyo ska. Bob Marley niwe wayizanye muri Jamaica mu myaka ya za 60. Umugabo wari wararahiye ko nta uzahungabanya uburenganzira bwe bimworoheye. Nubwo yagurishije miliyoni 300 z'amadiske, Bob Marley icyamamare cya mbere muri uyu muziki wa reggae kenshi yahuye n'ihohoterwa. Yacitse kwicwa inshuro zirenze imwe. Yahindutse umuvugizi w'ikirwa cye gito mu birwa bya Caraïbe, Jamaica. Ikirwa cyari cyarajegejwe na politike mpuzamahanga n'amakimbirane imbere mu gihugu. Ni mu majyepfo ya Cuba mu burengerazuba bwa Haiti. Kuri bamwe yari umuntu uteye ubwoba wo kwitondera. Kuri bamwe yari umwanzi wa rubanda nimero ya mbere. Intwaro ye wagereranya na M16 wari umuziki. Buri gihe yabaga yarakaye, gitari ye niyo yagaragazaga uburakari bwe. Mu yandi magambo, yashoboraga kuvuza gitari adafunguye umunwa abamuzi bakamenya ko yarakaye. Indirimbo ze zabaga zimeze nk'ikinyamakuru. Zari zimeze nk'ikinyamakuru kubera ko abantu babaga batazi gusoma bashoboraga kumva indirimbo ze bakamenya ibibera muri Jamaica no mu isi hose. Umuhungu w'ababyeyi babiri batandukanye, umuzungu n'umwirabura, yahisemo kubana n'umwirabura nyina. Umwana wabyawe n'ababyeyi batandukanye kuri byinshi nk'imico, ibara ry'uruhu n'ibindi, yabaye nk'umwambasaderi w'umwe hagati y'abatuye isi. Mu 1962 Jamaica ikimara kubona ubwigenge, habaye imvururu. Abari mu kigero cya Bob Marley basa n'abazifashwamo n'umuziki mu gutanga ubutumwa. Umuziki wari uburyo bwabo bwo gutandukana burundu n'ahahiseho ubukoloni. Ni igihugu cyabanje kubamo abaturage biswe aba Arawaks, nabo muri Amerika y'Amajyepfo, baje kwirukanwa n'Abayespanyol, nabo birukanwe n'Abongereza. Iyi ni indirimbo iri kuri diske ya mbere. Niska. Abanyajamaike iyi njyana bayitaga Fureur, umujinya. Indirimbo yitwa Judge Not. Ku musore muto nk'uyu kuririmba amagambo nk'aya, urinde wo kunshira imanza, byagaragazaga imyitwarire yo kuba icyigenge muri icyo gihe. Yageze Kingston ku murwa mukuru afite imyaka 4 y'amavuko. We na nyina bari mu gihiriri cy'ibihumbi by'abimukira bavaga mu byaro bya Jamaica baje mu murwa mukuru. Yakuriye muri Trench Town, urusisiro rumwe mu za Kingston. Trench Town ni ubwoko bw'urusisiro aho iyo ugifungura amaso mu gitondo ukangutse uhita wumva abaturanyi barimo batongana. Agace byagusabaga guhangana kugira ngo ushobore kurya. Kugira ngo ubeho byagusabaga guceceka. We n'abandi bana bagenzi be baramukiraga mu bimoteri kugira ngo bashobore kubona ibyo kurya. Niba batarabonaga ibyo kurya, noneho tekereza nko kugira ngo wigurire disque yo kumviraho umuziki. Ntabwo twashoboraga kwigurira disque ngo twumve umuziki. Niyo mpamvu twumvaga radio. Ibintu byose byanyuraga kuri radio nibyo twumvaga. Mu myaka ya za 60, umuziki wari bwo buryo bwiza ku rubyiruko rwo muri Jamaica bwo gusohoka mu nzu zabo bakagaragaza ibitekerezo. Mwibuke nta internet yabagaho. Muri aba bajene bakoreshaga umuziki mu kugaragaza ibyo batekereza kuri politiki y'igihugu cyabo, harimo abiyise The Wellers, barimo Bob Marley, Nesta, Bonnie Weller na Peter Tosh. Bob yumvaga cyane nk'umunyafurika kurusha indi nkomoko yose yari afite. Akimenyana na Rita yajyaga amusaba ngo amusigire siraje mu misatsi kugira ngo agire imisatsi y'umukara cyane ya kinyafurika. Abantu benshi bo hafi ye bari abirabura. Nyina, Rita, Peter, Coxon Dodd wamutunganyirizaga umuziki, Bonnie n'abandi benshi. Ikibazo ni uko umuziki baririmba gutavuzwaga ku maradiyo muri Jamaica. Ibisigisigi by'ubukoroni byari bigihari. Amaradiyo yavuzaga umuziki wo muri Amerika no mu Bwongereza gusa.
abanyamuziki bo muri Jamaica kugira ngo bamenyekane bafataga imizindaro bakayizirika ku makamyo manini akirirwa azenguruka mu mujyi wa Kingston avuze indirimbo zabo babyitaga sound system umva indirimbo yitwa Sima Down bayiririmbye mu gitondo nyuma ya saa sita bayishyira ku madiske nimugoroba bayitambutsa kuri za sound system ni ku ikamyo ya Coxon Dodd wabatunganyirizaga umuziki hari mu 1964 igisohoka abantu mu mujyi bahise bayikunda nguko ko Bob Marley na bande ya Wailing Wailers batangiye kuba ibyamamare hagati mu myaka ya za 60 Bob Marley yaririmbye indirimbo z'urukurikirane ziganjemo izivuga ku rukundo yaririmbye umukobwa w'inshuti ye Rita yumvaga cyane Curtis Mayfield James Brown n'abandi Coxon yabazaniraga amadiske y'Abanyamerika ngo abe ariyo bumva Bob akimara gushaka umugore mu 1966 yahise ajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwibera hitwa Wilmington muri Delaware kugira ngo ashobore kubaka Maison Disque iwabo Kingston yakoze akazi ko gukoropa mu mahoteli no gukora amajoro mu nganda iki gihe muri Amerika hari imyivumbagatanyo n'ihohotera rishingiye ku ruhu ibyo yabonaga nibyo byari bigiye kugena ubwoko bw'indirimbo azandika nasubira iwabo indirimbo zivuga uburyo yabonye abantu bambaye ubugome uburyo we na bagenzi be bisa n'ibibasaba kwambuka imigezi myinshi kugira ngo bashobore kuvugana na boss niyo mpamvu umuziki we witwaga ikinyamakuru kubera ko abantu bawumviragamo amakuru y'ibibera hirya no hino ku isi bitewe n'akababaro yatewe n'ibikorwa by'ivangura rishingiye ku ruhu yabonye muri Amerika akigera muri Jamaica yahise yinjira mu muryango wiswe Rastafari umuryango wavukiye muri Jamaica ufite ingengabitekerezo yo gukangura abirabura intego yawo kwari ukurwanya abakoresha imbunda bo bakoresha imyizerere n'imyemerere Bob yashimishijwe n'iyi myumvire inenga abanyapolitike bahanisha abaturage babo ubukene n'inzara kuva mu gihe cy'ubukoloni abantu benshi bo mu cyiciro cy'inshabwenge bagize abarasta abantu bo ku ruhande batari mu muryango mugari imitekerereze yabo ishingiye ku gusoma Bibiliya kuri bo abirabura bavuye ku butaka bwabo bajya mu burengerazuba bw'isi basiga ubutaka bwa Afrika umwami w'abami wa Ethiopia Haile Selassie yabereye umucunguzi imwe mu mvugo zavugwaga cyane zasaga n'ikivugo ku barasta yari nyoko yaragutaye isaraguta abarasta nibo bazakwakira ibi Bob Marley yabyumvise akiri muto kubera ko yari yaratawe na se Captain Norval Marley yari umunyajamayike w'umuzungu wacungaga imirima y'abazungu b'abakoloni b'Abongereza uyu yashatse umwiraburakazi wo muri Jamaica ari we nyina wa Bob mu gihe yari atwite aramuta muri iki gihe kugira ababyeyi uw'umwirabura n'uw'umuzungu byagaragaraga nabi cyane impande zombi zaragushinjaga umuzungu ntiyagombaga gutera inda umwiraburakazi kandi umwiraburakazi ntiyagombaga gutwara inda y'umuzungu ubu buzima nibwo bwagiye buvamo amagambo nka kuri iyi si haba hari ahantu runaka hamwe honyine hasigaye urukundo indirimbo ze buri gihe zatangirwaga n'amagambo nka basubiye mu mihanda kandi abayobozi bamwe batangiye kumutinya kubera ko nk'abayoboraga Afurika y'Epfo yari muri apartheid iki gihe batinyaga ko indirimbo z'uyu mumetisi w'umunyajamayika w'ibisage zizajya zisunikira urubyiruko kujya mu mihanda abayobozi batangiye kujya bafata amadiske ari ku isoko bakajya basiba zimwe muri titre cyangwa se amazina y'indirimbo kugira ngo urubyiruko rutayabona indirimbo bitashakwaga ko zivuzwa zarimo nka Africa Unite byasaga naho Afurika yari byose kuri we niwe muririmbyi wenyine utari umunyafurika watumiwe kuririmba mu birori by'ubwigenge bwa Zimbabwe mu 1980 ibirori byarebwe na Prince Charles w'Ubwongereza na Robert Mugabe ubwe mu ngendo yakoraga akora ibitaramo ahirimbanira uburenganzira bw'abantu yabayeho asa n'utitaye ku mibereho ye n'imimerere y'ubuzima bwe henshi hari bihuha ko hari abantu bashakaga urupfu rwe bavugaga ko Seiya yashakaga kumucecekesha gusa ikizwi nuko muri iyo myaka ya za 80 aribwo yamenye ko afite indwara yitwa melanome ni kanseri y'uruhu nimwe muri kanseri zica cyane kandi vuba umwihariko wayo nuko idapfa gufata birabura ifata cyane ab'uruhu rwera birashoboka cyane ko yayikuye kuri se akimenya aya makuru yatangiye gukora cyane iminsi ye ya nyuma
yayimaze mu bitaramo kubera ko yari icyamamare byasaga naho buri wese ashaka gaceke yarananiwe ariko mu bantu bamugendaga iruhande hari benshi bakoraga uko bashoboye ngo ntaje mu bitaro ahubwo akomeza ibitaramo kubera ko yahagarika ibitaramo akajya mu bitaro bari gutakaza amafaranga niwe batakaje rero ku itariki ya 21 y'ukwa 9 mu 1980 hari ku cyumweru nyuma yo gukora ibitaramo bibiri muri Madison Square muri New York ubwo yarimo akora sport mu gitondo yituye hasi muganga yemeza ko ya kanseri yageze mu bihaha no mu bwonko kandi ko asigaje ibyumweru bike byo kubaho yabayeho handi mezi y'inyongera bamukoreye ibyitwa chimiotherapy byo gushijiriza kanseri bisa n'ibyabaye by'ubusa bamushyinguye ku itariki ya 21 y'ukwa 5 mu 1981 hari hashize iminsi 10 apfuye yari afite imyaka 36.